Nese kuba yago yaba yarumvisha indirimbo mbere yuko isohoka bivuze kutamubwiye ngo bombo clatinade. Bundi ijambo bombo clatinade bisobanuye iki uretse gato ijambo bombo. Aze ko narivuze simvuga izina ry'uka bimenya ko yaje no muri studio kuyu. Bisobanuye iki rero bisobanuye iki ntabagariwe. Ngo turiyanga tugeze naho twibaye. Okay, ibyo ngibyo nabyo tubiclearinge ho gato. Iyi tape twarecordinze mu kwezi kwa kabiri. Abibagishije ubu. Ako wowe yagwa amafaranga ntiwakwibagisha budo. Tubisobagisha iki se wa? Ni nkuko Buda hari indirimbo ashobora kuririmba makanyita rutenderi akanyita rusake gutyo sibyo iriya ni terme akoresha nayikoresheje nka shout out to him in fact yaje no muri studio mu bisumizi yanayumvise mbere y'ikiso so abantu ntibabyumva yego yarayumvise yego cyane rwose Rumate yavuze ati kuva nawe nibwo nabonye revolution y'amafuta watwitwa Gandhi yavuze ko nta revolution nimwe itame n'amaraso none abasaza ngo bakoze revolution yaheze don't choose live uti bombo clatina de ari yo iririmbye muye ndirimbo muri nkubona fo eh umubona fo buriye no ariko abantu banabifashe bombo clatina de we sanuga kubita ukuntu wagakurikiranye kugira ngo tugere hano duhera ukuntu kakurikiranye giye kwa nkabyari n'ibya Dave Chappelle yavuze ngo mwamwishyuye igitaramo ntabwo mwishyuye performance nawe kwaje ni rhyme nkesha tucyangwe nye gusa nshaka kuri iyo ndirimbo izindi bigeze umva misaba abantu baze kubikurikirana ntacyo kugira hari kuri YouTube icyo nshaka gu clearinga ni iki ngiki ni nkuko Buda hari indirimbo ashobora kuririmba makanyita rutenderi akanyita rusake gutyo sibyo iriya ni terme akoresha nayikoresheje nka shout out to him in fact yaje no muri studio mu bisumizi yanayumvise mbere y'ikiso so abantu ntibabyumva yego yarayumvise yego cyane rwose ah birarenze se nago warasiye ba fireman nabande mu ndirimbo mwari kumwe we yerekanye ihorere oya yivuge bivuga nta kibazo ya indi diplomate yavuze ngo nta revolution y'amafuti nigeze mbona mu buzima nk'iriya sinarabarashe diplomate yavuze ati kuva nawe nibwo nabonye revolution y'amafuta watwitwa Gandhi yavuze ko nta revolution nimwe itame n'amaraso none abasaza ngo bakoze revolution yaheze ngo abaraperi bagushinje kwica hip hop ngo kubita za afrobeat n'iki byose n'ibyo ni ukurasa erega rimwe na rimwe burya hari igihe dushaka kwigira indyarya hari ababivuze twa twari turi kumwe mu ndirimbo ariko nkavuga yuko babivuze nta n'umwe wabihakanye ibyo ntabwo ari ukurasa umuntu none se kuba yago yaba yarumvisha indirimbo mbere yuko isohoka bivuze kutamubwiye ngo bombo clatina de bundi ijambo bombo clatina bisobanuye iki uretse gato ijambo bombo aze ko narivuze simvuga izina ry'uka bimenya ko yaje no muri studio kuyu bisobanuye iki rero bisobanuye iki ntabagariwe iryo jambo ni ijambo ryabayeho kuva kera kuba yabikoresha mu kiganiro akabikoresha nka introduction ntabwo ari ibintu byatanje so in fact so bagiye kutampamagaye ngo nyumve mwese ni utagera mu bisumizi uriya yago afite indirimbo nyinshi ariwe akorera mu bisumizi hari n'izasohotse mu zimwe oya ariko ibisumizi element naza mu bisumizi azaza nta umusaza ntabwo ajya heza ariyo warimo gukoreramo aramutse hanyuze kwaje buriya wasanga uhagiye nahita manuka nirukanka cyane hariyo wari gukoreramo nde producer hakora Evidex Chris Neat na Nox muri hakorera igikondo nani igikondo ku isoko so ntabwo ari yaje kumva iyo ndirimbo mu gikuri ahubwo yaraje aje gukora indirimbo ziwe hanyuma asanga tape irahari muri machine arayumva yose anaya appreciating yose mu byukuri mbere yuko inajya hanze so abantu rero bari gushaka kubikuririza ngo bavuge yuko naba naramurashaho ya rwose nini niga yanjye mana ariko pita ngo sinawe wavuzwe gusa wenda nkuko kwibagisha nuko kubicyore ngo turiyanga tugeze naho twibaye okay ibyo ngibyo nabyo tubiclearinge ho gato iyi tape twarecordinze mu
kwezi kwa kabiri abibagishije bibagishije umwe ako wowe yagwa amafaranga nti wakwibagisha buto tubisobagisha iki se wa Arajuzwe ubutumwa buri rusange ni ubutumwa buri rusange nyirango kwisi tugenda tubibona uyu munsi ya duhere ku bagabo bibagisha abagabo bakabahindura abagore abakobwa bibagisha bakabahindura abagabo abibagisha amazura bibyongereza ibibuno abigize iki fati na abantu bamaze kwiyanga ni nabyo twavuze muri ya ndirimbo uburyo usanga abantu barashaka kwisanisha nabo batari bo so ibyo ngibyo ni ukuri guhari muri rusange apana kuba ngo umuntu umwe runaka ubwirwa ya gira ngo ndumva biri clear ntago ntekereza ko nigiye wenda inkuru ya Bruce Melody yavugiwe yo kwibagisha ntago ari we baba baravuze kuko nyirango indirimbo mu musaza ko ari kumva rubizamuye rubizamuye rutangiye kubwira abanyarwanda yuko ariwe twabwiraga urumva ni ibintu street biri kuvuga nge we nca kubizana mu indisanse ariko ngambire gukliaringa uwo mwuka mu buhari Okay turabikiyarinze. Eh abantu bivuga ko turumva ko nayo mbafashije kumva. Njumve ko Bruce Melody ntawe. Iyi track yaba recordingiwe n'igihe umugangster baba baratangingarije ko yibagishirije. Sibye ko nge niyo yaba barabikoze biranahenda bro. Njewe buriya bushobozi sinabubonana nabishatse. Eh. Njewe namubwira ko ari big move man. Nose ko umuntu abarwa akaya. Cyangwa ngo batinye imvune zirimo zo kwibandika. Niko ngo atinye imvune zirimo cyangwa ari amafaranga n'ubushobo njyewe nta nicyo mbagisha ndi nka dagoji ntacyo mfite mbagisha hari indirimbo barokore bajya baririmba ngo tuzambara undi mubiri nitugera mu ijuru akamo nubwo ngo n'ubu ngubu ntabwo ishi nawe ubonye ibyo biceri bakwibagisha ntabwo ishi ibyo mubiri ufite hano ni bizambara undi njyewe ngezeho ubwo nkabona ibyo nifuza byose naburi hano mu isi ukangumisha uko nibereye ndiga okay nashyira bya bitwaye yeah that's what's up so ndibaza ko nkuko nabivuze rurema ntabwo twavuga kuri itepe tuyisoze kw'ibintu byose dushaka kuvuga ibyo ari byo byose ariko iby'ingenzi twagerageje kubivugaho abantu bagende bashake bakomeze by streaming wenda hari ubutumwa Riderman ashaka guha abantu bari badukurikiranye mbere yuko tubarekura kugira ngo interview tunayicumbikira ahangaha mo ubutumwa bwanje ni no gushimira abanyarwanda bose bakomeje kudushyigikira urumva yaba ari jyewe yaba ari Bulldog tumaze imyaka irenze 15 mu muziki ntabwo ari ikintu kiba cyoroshye bishoboka kubera yuko hari abantu bagushyigikiye so turabashimira abadushyigikiye kuva kera kandi ku bakunzi ba hip hop ku bakunzi ba Buddha ku bakunzi ba Riderman tukababwira tuti tape iri hanze mujye kuri YouTube muyumve mujye kuri platforms zicuruza umuziki muyigure mudeze no ku mafaranga mudeze kuri ayo mafaranga ngira ngo nibyo ngibyo turabashimira cyane namwe kuba mwatwakiriye ndumva nahereza ijambo Buddha unavuga nawe icyo wabwira abantu hari na gahunda y'ama video ihari ya gahunda y'ama video niyo igomba kuba yanakurikira mbere yuko byibuzaho bwo haza nibyo ngibyo by'ibitaramo uko buriya video ishobora kugeza indirimbo kure cyane kurusha audio ni ngombwa nibyo turi gutegura dufite mu minsi ya hafi ariko ni hafi ntago ari bya kera cyane ikindi navuga niki mbere na mbere kwanza ndashimira no mu papa abantu hari ibintu babatekereza ko nyine ku buzima bw'abaraperi cyangwa se ababetri bakuru nkatwe cyangwa na OG ariko ya no muniga nyine uri understanding for we ntago ari mu bahashi bari mu Uganda mani twaciye impaka we nabikubwiye niba nago ko impaka zacitse utare impaka zacitse azaza kujurira agresa bishoboka yeah uburakari bwo bwitego yego ndashimira OG kuko urumva ari nda gushimira mama ya ku do hostinga muri studio iwe tugakora n'iki byose ofete giye du muhanzi wa studio machaka kuba ndi muri studio kinini none ugize amahirwe ukaba wajya muri studio ukaba uri kumwe n'undi mu n'undi mujeni kuri kwikaramu uko aragu challenging akazamura nawe na n'urwego rwawe n'iki byose nawe na confidence na buri kimwe tugashimira aba producers bose bakozeho hari mainly harazo nuza Knox in the city na ba first boy Yeah, integrates nganje. Yeah.
no gushimira abantu uko babyakiriye ni za feedback ni nziza so far kugeza magenga yangaya ariko ntibirangira ngo bakomeze bapushinge nkuko OG abivuze nibyo biceri bitugereho nayo ma video tuyakora meze neza kuko nta kintu kidashoboka surebe no album dusohoye surebe induri ivugishije abantu aba niga ntibazasoreje ubundi ari kuzabona bazasabirengagiza ko ibingi bitwabikoze. The Choice Live.